tugiye kuganira na rutanga rw'amabukuru. Rutanga rw'amabukuru ni umupfumu uzwi na benshi. Yatangiye atubwira ese ubundi umupfumu bwe bwatangiye buti. Ntabwo byari ubushake bwanjye, abazi aho nagiye niga, aho nanyuze, buriya biratandukanye. Ariko noneho umuntu ngo ashobora gusiga ikimwirukaho ntabwo wasiga ikimwirukamo. N'umuco ntabwo utandukana nawe, gihe nakoraga ubwo bushakashatsi nagaragaje ko umuntu arinda atandukanywa n'umuco we. Ibyo nakozemo ubushakashatsi wenda sinzi niba turi bubigereho, nibyo byatumye ngaruka kuri ibyo ngibyo. Ariko mbere ni umurage wa sogokuruza, niryo zina legacy ryanjye. Nkunda kuvuga ko atari jyewe abantu babona, ni abazimu banjye bandimo, ni umuzimu wa sogokuruza. Atari byo ntabwo nakwitwa n'iryo zina ngo bihame. Uri rutanga rw'amaboko sogokuruza nawe yari rutanga rw'amaboko. Yego yitwaga rutanga rw'amaboko, yari umusaza mukuru cyane nagize amahirwe yo gukurira mu biganza bye. N'iryo zina niho ndikomora, ni izina ry'igisekuru, ni rikuru cyane rero. Yari umukuru w'imandwa, buriya ndi imandwa nkuru ndanabandisha. Wenda ku muntu utari kumenya neza cyane imandwa ni imandwa, imandwa bigereranye nibyo muri iki gihe wenda wavuga ngo kubatizwa umuntu wabatijwe akaba umwizera nyawe se cyangwa umwemera nyawe muri ibyo yagiyemo twebwe twari dufite imandwa hakaba rero kubandwa kubandwa nabyo biva ku nshinga kubanda ariko ndagira ngo abantu bumve ibi bintu birakomeye cyane ari igihe uvuga umupfumu ukavuga imandwa ukavuga kubandwa abantu bakika bibiga bishitani mbega bishenze ariko bitangiye kugabanuka uko ndi nzobere mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndi n'umuganga nk'uwabyigiye niho navuga ko ndi umupfumu ubugira kabiri mu by'ubuzima bwo mu mutwe ni ugupfumura ni ukureba ibi bituma umuntu avuga guza ateshaguzwa abona ibintu abandi batabona ararashigagurika ni ibiki hirya y'ibi tubona hari ibiki ni ibiki bibitera ni ugupfumura rero mu ntekerezo ze noneho ubupfumu bwa kinyarwanda bwo burenga intekerezo bugapfumura mu buryo bw'umwuka bukarenga mu bazimu b'umuntu noneho bukazimburamo ibintu birimo bukagaragaza ngo ni ibiki byatewe n'iki kubandwa rero kubandwa biva ku nshinga kubanda bivuze komatanya abanyarwanda babandwa kabiri twebwe turi n'ababanda nitwe tubandisha ubwoko bwacu nakuvuga ko sogokuruza yari umukuru w'imandwa mu nduga ari n'umupfumu uzwi ni gera cyane wabagereranye buriya na bamusenyeri b'iki gihe mwigereranya mico kuko nize umuco mu buryo mpuzamahanga noneho rero kubanda komatanya abanyarwanda rero bakabandwa kabiri bakomatanywa n'Imana y'i Rwanda babandwa Imana y'i Rwanda niyo mpamvu nkunda kuvuga ngo Imana y'i Rwanda ihorana namwe kuko abanyarwanda turi bene Imana mfite n'umwana witwa bene Imana kubw'iyo mpamvu ngo nibutse abanyarwanda ko nta muntu ukwiye kuza kukubeshya ngo akubwira ko akuza ni Imana kandi uri umwana w'Imana umuntu yakuzanira so yaza kukubwira so nibihone n'abatindi babeshya gusa hanyuma bakabandwa rero nanone abakurambere babo komatanywa n'abakurambere babo abazimu babo imizi yabo batazima iryo shyanga urumva bazarishobora rutanga rw'amaboko rero ugize gutya sogokuru wawe sogokuruza yari umupfumu nawe ugiye gutya biza ryari byo kugira ngo none wemere ko nawe uri umupfumu nabikore imyaka yanjye ntabwo ari myinshi nk'uko abantu babitekerezaga radio zikiriho abantu bazaga kureba rutanga rw'amaboko rw'umusaza icyo gihe ndatangazaga iby'ubushakashatsi nari maze gukora kuri kirazira n'ubuzima bwo mu mutwe ari nabo byangaruye kuri ibi ngibi bakavuga bati uyu musaza wagarutse Rwanda wabonetse ni uwuhe baza bagasanga ntabwo ndi umusaza ariko nkababwira nti umusaza mushaka ni umuzimu ndimo reka turebe ko atabakorera ibyo mushaka muri iyo mitongero kwa kundi umubyeyi aterura umwana asimbiza ku rugejuru mu gihe cyo kwita abana amazina iyo mitongero ya sogokuruza nicyo gishye mu murage nkuko n'abana banjye nabo abantu babonye baterurwa na data na sogokuru nyiramahirwe baracyariho bakabahesha imigisha iriya migisha buri iriya bitutsi by'ineza biradukurikirana noneho rero uwo murage nanavuga ko atari ubushake bwa sogokuruza cyangwa ubwanjye nangiwe nzabiho ni Imana ibigena n'abakurambere babigena nk'uko aribo batanga n'ubundi iyo mpano ariko igihe nakuriye ntabwo ari igihe cyabyo bisa n'ibyibagiranye sogokuruza yashaje nari mfite nko mu myaka nk'irindwi umunani yari afite imyaka 104 icyo gihe byari bitangiye kwibagirana n'abajyaga kuraguza bagendaga nijoro ubu ngubu aho dutangiye kwigisha nyirizina yabyo abantu noneho baraguza ku manywa bakabandwa ku manywa na mbere wanga amazimwe abantu guhabona noneho rero aho nkuriye ariko kera nkakunda ikiganga nkumva nzaba umuganga data ngo yarambazaga ngo umva uzaba iki nkamubwira ngo nzaba umuganga
ati wige cyane uzaba umuhanga ati kuko ikiganga kirarushye ati nko mu Rwanda dufite umuganga umwe ngo ubaga umutwe sinabaje kumenya uwo ari we ndamubwira ngo nge nzabuka kabiri kandi nzamurusha biratangaje kuko iyo umwana akurikiranye inzozi zagahabwa n'uburere bwiza bya binda bigeraho nashoje kaminuza ari gutangije uburyo bushingiye ku muco nyarwanda mu kuvura indwara n'ibibazo byo mu mutwe twabwise mu cyongereza nibyo twakoragamo ubushakashatsi Rwanda ni kacyo psychotherapy nibwo navurishije abarwayi bari barasaze kubera guca kuri kirazira bikananirana kubavura bikanga ndibuka umwe natangiriyeho yaramaze imyaka 3 n'igice mu bitaro by'indwara zo mu mutwe agenda akagaruka byarananiranye yari yarasarishijwe n'iki nabyo biratangaje ni nka bwa bupfumu muganga nishinyamanza kuko namusanze atavuga inkoresha uburyo buvugisha ijisho ryo kureba neza no kureba nabi tubyita body language muri byo twize aza kwifungura nka nyuma y'iminota 15 nibwo yambwiye ati muganga icyo wamfasha nuko wamfasha nkava ahantu ahantu ni he ntubarahakana ko arwaye na urabizi ko ari mu bitaro by'indwara zo mu mutwe wahaje utese none guko ugiye kuhava haje ndwaye muganga ari kubyo ndwaye ntibyakirira nibiki agomeza kubica ku ruhande yanga kubimbwira yaratsaranyibonamo nyuma za kunyibona marambwira ati muganga nakoze ibintu bitabaho nishinyamanza nishinzoka ibyo bintu wo kubizi byakirira yaranyongoreraga kera twarabibonaga turi abana batubwira bati uramenye nta wica inyamanza byagusaza byagutera ibibazo n'ugize ibyago akayica uyihisha mu rutare cyangwa mu buvuma ahantu hatagwa imvura kugira ngo ube uhamuye amasubyo gutyo cyangwa akamara amahano muri ubwo buryo nibuka mita nibuka ibyambayeho mu bwana bwanjye mfite nko mu myaka nk'itanu ndi umwana w'imfura iwacu data ni mfura kwa sogokuru sogokuru ni mfura ya sogokuruza na mahiri noneho turimo kubiba amasaka mama akambwira ati mwigire imbuto itabagwaho kwa kundi umwana akurikira ababyeyi nawe arimo kubibana kangira bunyago noneho nkavuga se birantwara iki kirazira numva kirazira irakomeye numva iramena umutwe uko mubona mu maso ye ariko amasaka suyanteema byantwara iki byagukenya byagutera ubuvukasi hanyuma ndi mwimenyereza mwuga ryanjye rya mbere dukora stage imenyereza mwuga ebyiri irya mbere rero nibwo nabonye uwo murwayi kumbe bya bindi mama yambwiraga buryo birakora dore byasajije n'umuntu ubuse birashoboka byananiye n'abandi kubivura b'inzobere b'ibihangange buriya dufite ibitaro birimo abaganga mpuzamahanga rwose bakomeye jyewe winyiga guhuma w'umustajeri ndabishobora nte nivuka ibyo asogukuruza nibuka ko yajyaga ntuma icyuko n'ibindi miti byose agahamura gatongera nkabona baje barwana barakize nkabona baje bajunjamye baravuze nkabona basa n'abapfuye barazuta wasubira kuri bya bintu byo kwa sogokuruza nkareba ko numva ngo hari niyo mitongero nari mfite hanyuma ariko simbyiteho mbijyamo rero nibyo byabinjyanyemo hanyuma ngira ibyo nize bihuza na bya bindi byo kwa sogokuruza naranavugaga nti abo tuzi b'ibihangange muri ibyo ngibyo ni abantu bagiye bashingira ku mico y'iwabo dufite nk'abazi umuntu Fred dufite nk'aba Tobinata dufite nk'aba George Dovre abo bantu ni abantu b'ibitangaza mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe wafashe bwa bupfumu bw'iwanyu ubuhuza n'ubuvuzi buri moderne mu by'ukuri ubwo uri umupfumu cyangwa uri umuganga w'indwara zo mu mutwe ukimbaza gutyo n'umupfumu kabiri wandagurira uzaze kuraguza cyane cyangwa uzabaze bunaraguri ariko kuragura nzi ko akenshi tubifata nk'aho ari bishitani wa mugani nivira nawe bati ni bishenze mureke kuvuga ko mukunze umuco wacu cyangwa muhagarariye kandi muri murangiza muri mwibereye no mu byahandi ntabwo bizakunda urumva niba uvuze ko ni urugero ushinzwe gusigasira ururimi n'umuco warangiza ukavuga ngo kuragura ni bishitani wamaze gutakaza no gusibanganya ijambo ryo kuragura ndamutse nje fite ikibazo gikomeye cyane numva byacanze byanyobeye ndashaka ko ndagurira wa mugani upfumu ndebe imbere bimeze gute ibyo ngo ibyo urabikora wabishobora ariko n'icyo upfumu bivuze ntabwo nzi inzira nacamo hari ibyanyobeye hari ibyo ndimo guhura nabyo ariko amanzaganya sindemye nk'abandi singira icyo ngeraho mbara n'ibinyamburira rwangendanye narivuje byarananiranye kandi iyo ndwara ivurwa mu buryo bwayo bakoze ibizamini byose ntacyo batagize ariko byarananiranye ndebera oya mpfumurira renga ibi bigaragara undebera ibitagara ndengurira kuragura ndengurira ibyo biraho ntabona ubinzanire hano ubibona gute rero wowe ni impano y'Imana ntabwo ari ubushake bw'umuntu
ibinyujije mu bazimu bacu abakurambere bacu nkunda kubwira abantu yuko abazimu bacu nibo mizi yacu nkuko igiti kitagira imizi cyazima kikuma niko natwe tudafite abazimu bacu turazima abo bazimu uvugana nabo none erega umwuka wacu ni wabo umwuka w'umurwayi tuvura ni wabo niyo mpamvu iyo bagiye uza kubaza turabaza ngo urinde wandi sijye ubihanga byahoze kuva kera urinde wande bitavuzwe ntabwo baragura ngo bikunde hanyuma atanga imbuto urumva niba ari amacanwe yawe niba ari ukora niba ari ubukane bwaho bakanagiye niba ari ibyo byose ni imbuto ni nabyo burya baroga baheramo bakaroga bakunda kwitiranya abapfumu nyine n'abaruzi numvira nawe none siyo ndi umuganga mu kizungu nk'uwabyize ko batanyitiranye n'umuruzi kandi nzi byica n'ibikiza kuko ntabwo wavura ibyo utazi ko byica ububizi rutanga rw'amaboko gukora biriya bintu wari wize psychology mu makuru mfite muri kaminuza nkuru y'u Rwanda ibutare ibijyanye n'ubuzima bwo mu yego ukajya muri ibyo bintu by'ubupfumu ntabwo byari mu rwego wenda rwo kugira ngo ushake amafaranga tubyuririraho kurikirana amateka yanjye jyewe narangije kaminuza ndi umuntu ushakirwa kugira ngo mbone aho nkora rwose kubera ubushakashatsi bwanjye ubushakashatsi bwanjye bwagize grand distinction urumva ni ibintu bifatika ntabwo rero nari umuntu widederezwa niyo nidederezwa nari mfite ibindi nanyuramo rwose pe birumvikana niyo umunsi wa none mfite ibindi bintu nakora ndamutse nkurikiye abazimu b'iwacu nanjye nshobora kuba umupfumu si ngombwa kuko abazimu b'iwanyu ni ukubanza kureba niba ari abapfumu nta nubwo ubihitamo nakubwiye ko atari ubushake bwawe nanjye ntabwo bwari ubushake bwanjye nubwo nari narabihawe urumva narirutse nsa n'ubisize ariko biragaruka baramutse bagusabye ku giti cyawe ngo ture u Rwanda ryangombe cyangwa Yesu waruturande ariko ja kiranazira guterekera umuzimu w'ahandi hanyuma mvuga ko u Rwanda tuzarwubaka tukarugira paradizo sinjye nyiririmbire yandirimbo oya tuzarwubaka turugire urw'i Rwanda paradizo zero paradi rega tuzagisiyoni abantu bamaze kugirwa ibintu by'ibiraho biraho ngo ni abagenzi turi mu rugendo turi abagenzi turagisiyoni urumva abo bantu bari hano mu Rwanda bazapfa bubatse u Rwanda ariko uko ari abagenzi nize hari masters imwe mfite mu by'umuco n'ubukerarugendo by'umwihariko bushingiye ku muco uko uvuga siyoni niko abantu bapakira utwabo bagisiyoni mu bukerarugendo twabaza ni igitaka cyo muri Israheli twubatse urukuta ruvuye mu bintu bivuye muri Israheli muze musengere naho u Rwanda rutari urw'i Rwanda u Rwanda imutima imana y'u Rwanda imana ituye mu mitima yacu abatindi bo bati muyubakira inzu aba zo gusaburiramo abantu imana y'u Rwanda ni imana ituye mu mitima yacu abantu bo bakabaye bava imahanga ubu ngubu nk'umwigisha w'ubuzima bushingiye ku muco n'umushakashatsi jyewe umuhamagaro wanjye muri u Rwanda ahubwo ni ukugarura abantu i Rwanda kugira ngo babe abantu b'i Rwanda bakora ibintu by'i Rwanda bamenye ko ari bene imana hanyuma mu Rwanda mujye kurutura aya ninza kuraguza nzaze nitwaje iki uzaza witwaje imbuto yawe nta nubwo yitwaza ubifite muri wowe hanyuma nsobanuye imbuto ni iyihe imbuto umuntu ashobora gutanga amacandwe ye hari ubukanda bwawe yakandagiye ibyo ariko by'ubukanda ni igihe babigusabye ni wowe wenyine ukenewe kugira ngo uraguze genyine yego nta mafaranga uzansaba none se ntugire ituro uri buture mu ndaro no mu ndago murakoze ubwo naho utaha imana y'u Rwanda ihorana nawe rutangwa wowe karakoze cyane umugabo rwose ufite kwemera cyangwa se imyumvire abantu benshi bakunda gufata nk'aho idasanzwe bitewe n'imyemerere ariko kandi akaba n'umwe mu bantu bakomeye ku muco nyarwanda rwose batajya bemera yuko hari ukuvangira cyangwa se kujya gufata iby'ahandi bizamo ewana n'umuco gahunda surageze aha mbuze icyo nsubiza gusa nyine kuraguza n'umuco nyarwanda ntabwo nkubwiye ngo ujye kuraguza nta nubwo nayo yakubwiye ngo ujye kuraguza ariko nyine yagira ngo babwire
ati ntabwo ari bishenze nkuko abazungu baje bavuga cyane cyane yivuze ngo abazimu rimwe na rimwe ushobora kumva ibyo ngibyo ugakeka ko ari abazimu bo kwa shitana ahubwo bavuga babasokuru abasokuruza bagiye batubyara twagiye dukomokaho ati niyo mpamvu niyo ugiye kuraguza cyane ugiye kubaza ibyawe uko bimeze impamvu bitagenda neza bakubaza ukomoka kuri nde wande gutyo bikaba uruhererika kuko nyine bakumenye neza kugira ngo babasokuru bakwiyumvemo nuko urumva nyine ubugomba kuze ngo ukomoka kwande utabizi urumva nabyo n'ikindi kibazo urumva niba avuga ko iyo myuka cyangwa se abo ngababaza ari abantu nyine bazwi agomba kubamenya ngo nyine ababaze neza ni impano nayo ni impano ikomeye cyane rutanga rw'amaboko warakoze cyane ku kino kiganiro katwizere ko mwakomeje kubyumva muri beshi cyane ndetse abeshi mwagiye mutanga ibitekerezo muciye kuri Twitter ndetse n'andi mwagiye mubona ino nkuru yacu kuri RBA muvuga muti ibyo bintu ni ibishenzi abandi bati nta mpamvu kugira ngo atubyite ibishenzi none se abasokuru n'abasokuruza bacu babikoze nabo tubite ibishenzi ibintu nk'ibyo ngibyo ndaye nguko